Keza Magic TV umugore ku isonga. Reka mbasuhuze nshuti bavandimwe babeza Magic TV, mwebwe mwese dukunda guhurira mu biganiro byacu by'ubwiza, imirire iboneye, iterambere, utuntu n'utundi. Turabakunda, muri abantu b'ingenzi kandi muri abantu duha agaciro, mwubahwe, turabubaha. Tugiye kuvuga ku isomo rya ikirungo cyitwa sipururina, kidakunze kumenywa na benshi ariko kandi cy'ingirakamaro mu kuvura ndetse no mu kurinda. Sipururina nk'uko muyibona iyi ngiyi interetse imbere, ni ikinyabuzima twashyira mu bimera nk'uko nacyo gikorwa, gikora ibyitwa photosynthesis, aho kifashishwa urumuri n'izuba hagakorwa ingufu. Ariko nanone ni bakteri yo mu bwoko bwa Gynabacterium, ikanashyirwa mu itsinda ry'ibyitwa blue green algae. Sipururina amateka yerekana ko kuribwa kwayo bifite inkomoko mu bwoko bwa Aztecs, bakaba abaturage bo muri Amerika yo hagati, ubu ni mu gihugu cya Mexico. Sipururina nka algae zose ikaba ikurira mu mazi, yaba ay'inyanja cyangwa ibiyaga ndetse n'imigezi. Kuri ubu kubera iterambere, iki kiribwa kiri gusakara ahantu hose ndetse no mu gihugu cyacu kirahaboneka, aho kiba ari ifu wavuga ko ari ikirungo. Niyo mpamvu twahisemo muri iyi nkuru cyangwa muri iri somo kuvuga akamaro kayo kanyuranye ku buzima, dore ko ubu ikigo cya NASA kiri gushaka uko bagihinga mu isanzure, ngo abagenda mu byogajuru bajye bagikoresha bari mu isanzure nyine. Sipururina rero ni ikirungo cy'ifu kijya kuba ndetse icyatsi kibisi nk'uko mubibona ahangaha dukoresheje iki kiyiko, kubera ko mu gikombe wenda kurebamo byasa nk'aho bigoranye ndetse tugigeze kure tugikoresha, ariko ni uku nguku kimeze niba muri kubasha kukibona neza. Ni uku nguku iki kirungo gisa, ni n'uku kimeze, ni ifu nyine y'icyatsi kibisi iza muri iki gikombe, ndetse ni ikirungo cyiza. Ni isoko rero ihambaye y'intungamubiri zitandukanye. Ubusanzwe ku munsi uba usabwa gukoresha hagati ya garama imwe na garama eshatu zayo, ariko iyo wageze kuri garama icumi nta kosa ririmo rwose. Niyo wahageze ikiyiko cy'ifu yayo nka garama zirindwi, haba harimo proteine garama enye, vitamine B rimwe ingana na 11% yikenewe ku munsi, vitamine B ingana na 15% yikenewe ku munsi, naho vitamine B3 ingana na 4% yikenewe ku munsi, umuringa ungana na 21%, ubutare bungana na 11%. Hanarimo kandi indi myunyungugu nka magnesium, potassium, manganese ndetse na vitamine F, uruvange rwa omega 3 na omega 6. Hari amakuru avuga ko hanabonekamo vitamine B12, nyamara ibi si ukuri kuko habonekamo ahubwo pseudo vitamine ya B12, ikaba ntacyo yo imarira umuntu habe namba. Kubyimbura rero no kurwanya uburozi mu mubiri ni umumaro wa kabiri wa sipururina. Akenshi ibyo tubamo duhura nabyo bishobora kwangiza uturemangingo twacu ndetse na DNA. Ibi rero bishobora gutera kubyimbirwa bihoraho ingaruka, ikaba kanseri n'izindi ndwara. Muri sipururina rero habonekamo ficosiane, ikaba ari nayo ituma igira ririya bara ry'icyatsi kibisi nk'uko mwabibonye. Iyi kandi igira uruhare mu gukura uburozi n'imyanda mu mubiri, kugabanya igipimo cya kolesterole mbi mu mubiri ni umumaro wa sipururina. Kugeza ubu indwara z'umutima ziri ku isonga mu ndwara zitandukanye zihitana benshi, kolesterole mbi ibigiramo uruhare kuko ituma imitsi n'amaraso ibimera nk'ibijemo ingese, nuko amaraso ntatembere neza. Sipururina rero
kuyifungura bigufasha mu kugabanya iyi cholesterol mbi rwose biragufasha mu kuzamura inziza kurinda ko cholesterol mbi yanahinduka uburozi nyine no mumara wundi wayo cholesterol mbi dore ko ari ibinure ishobora guhindura uburozi mu mubiri bitewe nuko hari ibyivanze nayo ibi byitwa peroxidation bikaba isoko y'indwara nyinshi zinyuranye kandi zikaze rero inkuru nziza nuko ubushakashatsi bunyuranye bwagaragaje ko spirulina ifite ubushobozi bwo kurinda ibi ibi rero wajya uyikoresha irwanya kandi kanseri by'umwihariko yo mu kanwa nkuko irwanya ikanasohora imyanda n'uburozi mu mubiri inashobora kurwanya kanseri dore ko kanseri ishamikira uburozi bunyuranye buba nanone buri mu mubiri mu mibiri yacu burero by'umwihariko ikaba izwiho kurwanya kanseri yo mu kanwa uretse kuyinywa kandi ishobora no kuyivura iyo uyifatanye uyifatiranye nyine ikiri hasi ugatangira gukoresha spirulina iyo kanseri yahagarara kugabanya rero umuvuduko udasanzwe w'amaraso n'undi mumaro spirulina ikora ifitemo ubushobozi umuvuduko nyine w'amaraso ni isoko y'indwara zindi ndetse zinica ndetse z'umutima gukoresha rero garama enye n'ibice bitanu bya spirulina buri munsi bizagufasha gukuraho iki kibazo burundu ibi biterwa nuko itera gukorwa cyane rya nitric acid ikaba ifasha imitsi y'amaraso kwaguka no kuruhuka irwanya ibicurane ibicurane akenshi biterwa n'ubwivumbure umubiri ugira ku ivumbi ubwayi umuyaga inyamaswa runaka n'ibindi gukora garama ebyiri rero za spirulina buri munsi bivura ibicurane no kwitsamura ndetse no gufungana mu mazuru kurinda rero no kuvura kubura kw'amaraso nabyo n'undi mumaro kubura amaraso ukunze kubisanga mu basaza abakoze impanuka ndetse n'abagore bava cyane nyuma yo kubyara cyangwa bari mu mihango gukoresha spirulina bibafasha kuzamura igipimo cya hemoglobin ndetse n'ubudahangarwa gusa ubushakashatsi buracyakorwa ngo hagaragazwe igipimo cy'iyo wafata gukomera kw'imikaya no kutarangiza vuba ku bagabo ni akazi k'imvune na siporo bisaba imbaraga biri ku isonga mu binaniza imikaya spirulina rero ni rimwe mu mafunguro yafasha kongera gusubirana imbaraga nyuma y'ibyo bihe kuba ituma hakorwa nitric acid ihagije bishobora gufasha abagabo guhorana umurego mu gihe cyo gutera akabariro kuko amaraso akomeza gutembera neza mu gitsina nuko bigakomeza gufata umurego kuringaniza isukari abantu barwaye diabete usanga nta utazi umuti bafata kenshi bituma nyine itabibasira mu bushakashatsi rero bunyuranye bugaragaza ko spirulina igabanya isukari kurenza uyu muti gukoresha gusa garama ebyiri buri munsi birafasha spirulina rero urumva ibuza amaraso kuvura naho ntibwo ifasha ntabwo wemerewe gukoresha nyinshi uburyo rero ushobora gukoresha iyi spirulina nk'uko twabibabwiye murabizi ko kenshi ndi mu biganiro hari ishyiga ryanjye mba niyegereje ishyiga ryawe rero ririmo amazi yabize nari nayateretseho kugira ngo ntaza kubarambira ngiri hano ririmo ya amazi yacu dutetse ndetse arimo ajya kubira mu gikombe cyawe rero kimwe urafata ikiyiko kimwe cya spirulina hanyuma ushyire mu mazi nababwiye uko isa na nayiberetse ngiyi ni uku nguku isa sinzi niba turi kubireba neza ariko nayiberetse hanyuma ndashyira muri atasi yanjye nkoresheje iki gikoresho cy'ikiyiko nyine n'itasi nk'uko bisanzwe
hanyuma nindangiza ndayungurura ya mazi yanjye yamaze kubira nkuko mubibona kuri rya shiga ryacu dukunda gukoresha ryamaze kubira riba ryabize abo tukunda gukorana kenshi bararizi ko rishyuha cyane hanyuma ngigizeyo nkureho ya mazi yanjye ntangire kuyanywa muri sipurulina yanjye uravanga amazi yawe rero mu itasi nuko biba bisa no mu gikoma kandi washyiramo hanyuma ukitegura kuba wafata sipurulina yawe ngiyi uko imeze mu itasi yacu niba turi kuyireba ni icyatsi kibisi kigaragara neza icyo tugiye gukurikizaho rero ni ukuyanywa kandi arafasha cyane njye ndayakoresha nyanywa kenshi ntabwo ari ubungubu gusa mbanje kuyabereka nta nubwo nyanywa mu mazi gusa no mu gikoma nijoro ndanywa inshuro imwe ku munsi nibura nijoro kuko urengeje nanone urugero ntabwo biba byiza tugiye rero gutangira tuyanywa nyine mukomeze mugubwe neza ndakomeza ninywera amazi yanjye mukanya ntegereje nk'iminota 5 ndatangira kuyanywa mukomeze mugubwe neza mugire ibihe byiza turabakunda cyane kandi twunibuka kwisipurulina ikintu cya mbere nayibonyeho nuko ituma uruhu rudasaza ndetse n'umubyibuho n'ibinure bigashira nubwo bwose muri iyi nkuru ntabivuzemo ariko uwo mumaro nawo nuwayo mugubwe neza mukurikirana amasomo yacu n'inama zacu kandi turabakunda bye bye. Beza Magic TV umugore ku isonga.